ikintu gituma utegeka ibintu bikakwemera eee no ku mubiri yarishaga wagiye mu ijoro yarawusize barajyanye none se Yesu umubiri yarishije nawe yarawujyanye uwo yarawusize nawe yarawujyanye mbese niba uwo mubiri wakwinjira mu ijoro wariye kumbehe ya bose yariye ku biryo by'imana yariye kumbehe ya bose akimaze kuyirya yambara ubusa dore igitangaje Satani n'indi yemerewe kurya kwa kino giti noneho na damu ntiyari yemerewe gusubira bwa kabiri iyo arya ku giti bwa kabiri yesakwa mbikiye y'ukwe urumva adama akimara gukora yambaye ubusa ariyo shusho y'imirimo mibi yambura ubwiza n'icyubahiro cy'imana akurwaho ikanzu y'umukwe ngaruke rero abantu bavuga ngo Išgirdi mm. yes, yes. hmm. mu kanguzį. Ka hmm. Išgirdi mu kanguzį. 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 kandi nibo wari unyuzwa n'ibiganiro bisangiza abandi kugira ngo twese dufatikanye kubaka ubwami bw'imana twijwe ni marisene nk'ibisanzwe turi kumwe na jane kwizera kuri kamera imbere yacu turi kumwe na mwene data aniseti tubahe ikaze murakoze cyane aha dushimiye imana ku bw'uyu munsi kandi tunejejwe n'imana ku bw'uyu mwanya duhaye kugira ngo tuganire ku mpamvu y'ibyiringiro byacu amenimana ibaha umugeshikashimira bene data muri komenti bandika bavuga ko ijwi ry'umukanguze hari icyo ryamaze bavuga ko kenshi ijwi ry'umukanguzi ryababyaye amen imana ibahereza umugisha kubwo kumvira umuhamagaro w'imana kandi bakumvira ijwi ry'imana ribahamagara imana ishimwe imana ishimwe kandi koko ijwi ry'umukanguzi ryagize umumaro n'aho tutarebesha amaso ubu ni ukuvuga ngo ubutumwa bw'imana ku isi yose burahagera imana ishimwe amen reka tubasabe rero n'ubundi mutuyobore mu isengesho dusenge hamwe na bene data bategura imitima kugira ngo aniseti atuyobore mu isengesho imana adahatu twese uri mu ijoro Imana y'agakiza kacu turagushimiye waraduhamagaye duhamagarira muri kirisito yesu turangije turakwizera kukwizera biratuzura tuba bazima uduhakuraganwa na kirisito ku bw'isezerano izina ryawe ntirishimwe none uwo murage uturindisha turi mu isi kuko ijambo ryawe riratubwira ngo turindwa no gukiranuka kwawe kandi icyo waturaze ni agakiza turabiguhimbarije turasenze kugira ngo umuntu urwaye akizwe n'imbaraga z’agakiza agakiza ko witeka umuntu ubaye yanezezwe n'imana mu nzira zitandukanye mu mukabwibwira irya joro ritagaragara imana ibera abantu mu mucyo kuko tukwiringiye ntabwo tuzakorwa n'isoni kuko tukwiringiye ntitwikorere amaboko niyo mpamvu nkwiginze kugira ngo umuntu watunguwe n'ibihe bikamugwirira bigasharira umutima we ibyo bihe nabyo bitungurwe n'imbaraga z'imana zitanga impinduka kugira ngo agakiza ku k'uwiteka kaboneke kuri twe imana turagushimiye abaguye ubabyutse n'abahagaze ubahe gukomera babe ku rufatiro ruzima ari rwo kirisito yesu kugira ngo twese turi mu isi tuba bahamya b'umucyo w'ukuri bukuri dusenze ku bwawe tubigushimira none n'iteka ryose ku bw'umwami wacu y'isukirisito amenu ari soba meza muti ni amahoro ingingo ni buzima kandi n'umubiri ibindi rero bitugeraho n'i rusange imana ishimwe umuriringi yuzuye umwuka yaravuze ngo kugukorera ni byiza mukiza wanjye nta kintu kiza nko gukorera imana ubu mufite inyungu mumaze kubona inyungu yo gukorera imana mba ntabwo tumaze kuyibona ntabwo tumaze kuyibona kuko ntitwakoze dutegereje iyo twabonye hariruta ntabwo mwatotse ntabwo twakoze iyo twabonye si siyo twari dutegereje kuko si nayo twakoreraga ni ukuvuga ngo inyungu yarabonetse yego ariko ntabwo ariyo papa si yacu si yo ntego kuko gukorera imana ubwabyo bifite inyungu ngewe njye mbona kuruta ibindi bimpa kunyurwa imana ishyiramo eee bimpa kunyurwa kandi nabayeho igihe kinini nkeneye icyo kunyurwa rero bimpa amahoro bimpa gutinyuka mu bihe biteye ubwoba bimpa guseka mu gihe cyo kurira bimpa kubyina mu gihe abandi bihebye mbese bimpa inzozi nziza inyuma y'urugo rwanjye hari ababisha jisite ni ibintu bimbeshaho ubuzima isi idashaka kumbaho kandi itazi kumbaho kandi itari yiteze kumbaho rero ibyo byampaye kunyurwa bigenda bibyara n'umusaruro w'ibindi byinshi ariko si yo ntego niyo mpamvu nari narimvuze ngo ntitumaze iyo mvuga ngo tumaze kubona inyungu ubwo byari kuba ariyo dutegereje dufite indi rero dutegerejeyo mu rurembo rwabizihe amenyo imigisha iva mu gakiza k'imana namwe mwatangiye kuryaho cyangwa uyu munsi mwatangiye kwemera kirisito n'uyu mwanya niyo utubeshejeho mu gakiza k'imana imigisha ivamo igira amashami igira amashami dusarura igitondo amanywa ikigoroba nijoro umupagani ishema umupagane nimvuga umupagane ni umutarakira yose nk'umwami n'umukiza nawe afite uburyo abayeho biriya bimutunze turabyitumije ishobora ariko burya umupagare ntabwo bisobanura umuntu utarakira kirisite bisobanura umuntu waguye wapagannye n'ubundi yari ahagaze ariko aza kugura yari apagannye ahabwa izina ry’ubupagani uyu muntu rero umeze uku nguko uzi mugihe ushwariyeho ikintu bita umupagani kapagani ni agatadobo bakita kapagani uzi impamvu ni uko kagira umuriro n'umwotsi eeeh kagira umwotsi mwinshi agatadowa niba ubizi ahantu gateretse imbere y'igikuta gihinduka umukara baravuga ngo ni kare kapagani rero n'umupagani aba umwumvane iby'imana ariko akagira n'imyotsi yica abo yabwiye iby'imana urumuri nta ruhare aho ugasigaye umwotsi reka dusishire bene data basigaranye umwotsi kugira ngo urumuri rwabo rwongere rware nari mbabajije muti iyi migisha yo mugakiza ko imana aba nyine bameze uku nguku narindi vuzego nabo twabyita imigisha hari umugisha rusange hari imigisha ibonwa n'abantu bizera hakaba n'umugisha rusange w'umuntu wese waremwe n'imana tumenye ko wamuririmbya imvura igwa mu mirima ya bose yego uwo mugisha ni rusange mu isi hari n'abantu babaho batunzwe n'imigisha rusange noneho ya migisha rusange bakayibyaza umusaruro burya ibintu byose biba mwese ntabwo ari imana yabigenye aho ngaho bishobora kuza kugorana niba ibyo mu isi yose atari impano yabiremye hari ukuntu tujya ntitugira imyumvire itandukanye ntabwo mvuze ngo si Imana yabiremye mvuze kubigena si impano yabigena kubera iki hari n'ibitubaho twebwe twahisemo ari amahitamo yacu hari n'ibitubaho twakoze bitakozwe n'Imana nk'ubu urugero nshobora kugambirira gufata ukuboko kwagusuhuzaga mm. kukagukubita urushye ntabwo ari imana ibikoze ibyo mm. ni kamere y'umuntu kamere y'umuntu rero nayo igira uruhare mu biba kuri nyiriyo kamere Yeko. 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 Mm. Mm imana ihereza umugisha akenshi tunyurwa n'ubusobanuro muduhauko iyo tuganie utumeny uuntuundiutatuzim heeza umugisha uyu munsi rero hari ukuntuujyatuvuga kri een tukatambuka biendeaaik uyumunsi ifuzako tuzkuaindamuri eden niho umuntu mbere mm. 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 yabaye yeah. utura imana yaremeye umuntu wambere kandi yagombaga kuba muri mm. edeni nk'uko twagiye tubivuga ngira ngo na yari intego y'imana yego ariko ntabwo yaje kuhatinda uyu muntu ntabwo yahatinze biraduhereza ishusho y'uko hari igihe umuntu ashobora kuba ari mu mugambi w'imana sibyo ariko kutumvira Imana bikamusohora mu mugambi w'imana icyakuye adamo na eva mu ngomyi ya edeni ntabwo bumva iyiimana akenshi twe niko twibwira hari ibindi bintu bashobora kuba barakoze byabakura muri edeni bakagenda ubundi impamvu yo kuva mu bwiza bw'imana urakoze reka mbere yo kuganira muri edeni tubanze tuganire kuri iki gitabo cy'itangira n'icyo kiri butume twumva edeni ubwabyo bivuga ahantu ho kuruhukira ni uburuhukiro ni ubuturo umuntu agomba kuruhukiramo ni edeni abantu benshi bajya babikomparana na paradizo bavuga ngo niho muri paradizo abantu bazasubizwamo kandi niho umuntu yaherewe ubutware ni naho imana izakura umuntu mu isi imusubizaho aho yari tuzahaba imyaka igihumbi sibyo hanyuma iki gitabo cy'itangiriro kivuga itangira ry'iremwa ry'umuntu ari muri edeni nyine ntabwo tudeviye itangiriro abantu bagiye bakunda kudukurikirana twagiye tubivuga ntabwo cyitwa igitabo cy'itangiriro kuko aricyo kibanza muri bibiriye habanza kwandikwa igitabo muri bibiriye habanje yobu cyanditswe muri mirongo ine n'umunani cyandikwa na Mose ari mediyane kwayetiro noneho igitabo cy'itangiriro Mose burya yacyanditse ari kuva muri Egiputa umunsi abisirahire bamusiga bakazenguruka imyaka mirongo ingwaho ibagaruka bamusanga hamwe yari ari burya yari ari kwandika ibi bitabo iki gitabo rero kiri mu bitabo byitwa bitanu bya mos betatek tora cyangwa tabulati iki gitabo cy'itangiriro kivuga ibintu bitandukanye ndifashisha ya ibiriya nini n'ababwiye naberetse hari abantu bagiye batubaza ngo igurirwa he hari n'abayintuma mu by'ukuri ntabwo nzabatumikira ubutumwa sinzabusohoza ahantu bacuruza bibiriya muzababaze najya njya niburira umwanya kubona umwanya wo kujya kugura igitabo nkabona n'uwo kujya kucyohereza bya ngora impano ibaha umugisha rero insanganyamatsiko yo mu buryo bwa teboroje n'ubutumwa niko havuga muri iki gitabo cyitangira ntabwo tugiye kubigisha teboroje tugiye kubasomera intego igitabo cy'itangiro kivuga ibyabayeho mbere na mbere habanje ijuru n'isi hakurikira urumuri n'umwijima haza inyanja n'ikirere haza ubutaka n'ibimera haza izuba n'ukwezi n'inyenyeri inyanja noneho hahita haza umwuka n'inyamaswa zo mu butaka haremwa abantu baremwe mu ishusho y'imana reka tugaruke n'utwo tuntu nashakaga kunyuraho gusa kugira ngo twumve haza abantu baremwe mu ishusho y'imana njya numva abantu bari kwigisha bakavuga ngo ngo imana yaremye umugabo umugore ngo umugore ntiyaremwe kandi bivuga ngo imuremera umufashe wumukwiriye sinzi ahantu ako kantu tujya tugakura niba ari uburyo bwo kugira ngo tudegarade urwego rumwe turuhe imbaraga urundi turuhe intege nkeya bose bararemba yego imana ishimye ari yego bavuze ko ibintu byose byaremwe imana ibiha umuntu ngo abyite amazina umugore ngo ntiyarahari kuko byose byiswe n'umugabo mbo icyo si igitangaza kuba atarahari kandi koko n'ibyo evva yaratarazi yarataraboneka eee byiswe Adamu adama noneho Adamu amaze kubona evani nawe wamwise akara ko mumaraye kuko yari azi aho avuye nyine twebwe tuvuge urubavu ariko rwari urugingo rwose rukoze umuntu yego noneho iki gitabo cy'itangiriro kirimo poroje y'imana umushinga w'imana kirimo umugambi w'imana ku muntu noneho akanayikora ku mutima turemo umuntu ase natwe intego imana ifite ku muntu ni umuntu uriho mu buryo busa n'imana imubumbye n'intoki zayo imuhumekera mu mazuru umwuka w'ubugingo umuntu ahinduka ubugingo buzima ubundi umuntu ufite ubugingo buzima muriwe niwe usa n'imana hari umuntu nigeze nse nari ndi mu rusengero baratubwiriza turafashwe cyane rwose twari turi bifite ibihe byiza n'umwigisha n'inshuti yangira n'undi amuhaye iriho uti yagiye kwigisha noneho arabwiriza turafashwe aravuga ngo hindukira ubwire mugenzi ngo urasa n'imana umuntu arahindukira yishimye arambwira ngo urasa n'imana na mwana barakubeshye araturi karaseka arambwira uti ze kubera icyo bakubeshye na mwana uze kubimbaza imbaza nyuma nzakubwira imbere yo kureba ko usa n'imana banza urebe mu mico ni imyifatire arambwete iyi imana yabiteye nabi arambwete habayeho imana ifata imyanzuro nk'uko yifata itekereza nkange irya ibyo njye ikanywa ibyo njye ikambara uko nambara iyi imana yabiteye nabi yumva nyine mu mitekerereze ye mu mikorere ye ntasa n'imana ubundi imana gusa n'imana kugira ishusho y'umana ntabwo ari uko adamu mu maso yasaga n’Imana imana yego fasiti ofu yari afite ubutware kandi imana nayo ifite ubutwari iryo ni isano ry'umuntu ni imana ni nayo mpamvu yasa amaze kuzuka yaravuze ngo nahawe butwari bimugira konekitedi n'imana kuko iyo umuntu adafite ubutware bw'ubumana nta kuminikana n'imana noneho kabiri kugira ishusho afite ibyo abwira bikamwumvira n'imana irategeka bikayumvira noneho gatatu ibyo byumvira adamu aragaruka icyo cyubahiro cy'ibimwumvira n'ibyo ayobora byose nawe akumvira uwamuhanzi imana umugisha akumvira imana kumvira imana rero biratuma ubutware bwa adamu buguma kuba saxessifo burakomeza gukora icyo akora cyose kiramwumvira kuko nawe yumvira imana iyo ni nimitekerereze imana yari ifite uyu muntu ntanyumvira aho hari ibyo arimo bizamwumvira ndaho nkitsa dufite esheke y'abantu batumvira imana bashaka kwizera cyangwa gutegeka ibintu ngo bibumvire kandi bo batumvira imana kandi ubutware bategekesha ibintu babukura ku bw'imana ibategekesha ugasanga ubutwara imana idutegekesha ntitubwemera ariko dushaka kubukoresha dutegeka ibindi subira inyuma ubanze use n'imana uyoborwe nayo wemere kugandukira bwabutware nibumara kugutegeka nawe ujye gutegeka ibindi muri iri gihe yavuze ngo iki n'ubumara kumwemera nk'umukiza waba ujya wamuhamya mu bandi icya kabiri utinya kumpamya imbere y'abantu sinzamuhamya imbere ya data fasite ofu banza urebe icyo ugomba kubanza gukora si sibyo kuruta uko tujya gushaka ko hari ibintu bitwemerera ibihe murashaka ngo ibihe bibemere murashaka abantu babemere murashaka amafaranga bemera inzu zibemere zibitaba vizi bemere bayitereho ibintu runaka muri kubikorera mu bumana mutemera ubutware bw'ubumana ni ukuvuga ngo konegisiyo twarayicisha yeebu nonono ni nkigihe ushatse guhamagara umuntu barakwiye batere muri telefone nta batere irimo inshuti yanjye simukadi itarimo burya hari nimero ziri emergenci call ushobora guhamagara hari emergenci dushobora guhamagara nta simukadi irimo nta ugahamagara bakakwitaba ariko kuramo batere byose biba birangiye rero hari abantu bacomoye bateri badasa n'imana batagira ishusho n'ubutware bw'imana bumwe bahukuyeho bene uwo muntu ategereje we arashaka ibintu ku bandi ariko ntashaka kumera nk'uko imana imushaka uzi iyo umusanzu ikanyarira ari gusenga aba yapfunditse ibyatsi yadaciye n'inkoni aba afite inkoni ari gukubita igiti aba ameze nk'aho uwo muntu mwajyanye cyagiye nijoro yarangiza ngo agahenera abazima habayeho nko mu masaha cyenda za mu gicuku serivisi ya nyari igihe hari uburyo nyasenga haranana n'imana mu misengesho rigezeyo ngiye ngura mo ipantaro ngahemera abadayimoni kugira ngo n'ubutaha batongera kubimurikirana ntakizu u rwanda avuga ngo nishobora kuba natewe sinabimenya sinyuma yose buke ubwo azi ko dayimoni itinya umuntu we asenga yambaye ubusa aheneye abadayimoni afite n'inkoni kandi pe ni bemera uzabemerera byatanga jisite abantu bagiye batakaza ubutware bw'ubumana ni bimwe twigeze tuganiraho hari igihe unyura imbere y'umuntu ari gusenga cyangwa umuntu mu rusengero ari gusenga uko agenda yibuka amakuba yakagenda azamurijwe ijwi rikagera hejuru noneho ryagera hejuru akumva mu Kinyarwanda kinyarwandimana ntirikumva agashyiramo ururimi rw'icyongereza akumva ntibyumveshe neza agahita asenga mu giswahili akumva ntibikunze agahita asenga mu gifaransa kacinra yesu In the name of the jesus yes. jesus jisasi akajyaayikamand yshita agategeka yes. gakubita ibijwa akabiremereza kazamura cyane wamugermer yes. kagutidora umunyamavuta ae ni urwego rw'ibikomere mm. ariho ruri gutuma azamurijwe umutima ibirimo biri kubira byabiraga atoboka yatoboka tukavuga ngo arafashijwe iryo senyesho rero rikongeza abantu baba muri demasi y'imwe iyo bari muri demasi y'imwe rirabakongeza ukajya kumva ukumva umuntu uti ''yesu we ubu we mutabazi'' rapisenyeri ukajya kumva ukumva hirya babababa babashikoroba babababa bakosongariye bababa agakubitaho warangiza ukavuga uti ''dora umuntu'' munyaaibyo byose si konegsiyo y'imana batiririmo e, yeah. <laughs> urakoze cyane batiririmo mm. ikintu gituma utegeka ibintu bikakwemera mm. yeah. mm. ni uko uba utegekwa n'imana ukayemera niicyo niho turi hari abantu bajya bavuga ko ariko nanjye niko nizeraga kera iyo tuganire kenshi hari ibintu bimwe na bimwe ngenda amenya hari abantu bajya bavuga ko ibi byabaye kuri adamu na eva mu gutenguha imana bari bazi imana yari izi neza ko uyu muntu imana iremye izamutenguha akajya kuri siya giti imana yamubujije ubwo rero umuntu ubitekereza ko imana yaremye adamu yego izi neza ko ibyo Adamu yakoze adama azabikora yaba yabahinduye imana inyacyaha kuko imana mbire bibizaba ikabimenya yego tuganire igitabo cy'itangiriro igice cya kabiri umurongo wa cumi na karindwi itangira igice cya kabiri umurongo wa cumi na karindwi ahansomere witonze hera ku murongo wa gatanu wa cumi na gatandatu cumi na gatandatu baravuga ngo ngo uwiteka imana iramutegeka iti ku giti cyose cyo muri iyo ngobyi ujye urya imbuto zacyo uko ushaka ariko igiti cy'ubwenge bumenyesha ikiza n'ikibi ntuzagikoreho ntuzakiryeho kuko umunsi wakiriyeho no gupfa uzapfa nkomeze aho nshaka ni hano ivuga ngo iramutegeka uzarye ibi biti igeze ku murongo wa cumi na karindwi iramubwira ngo igiti kimenyesha ubwenge kimenyesha ariko igiti cy'ubwenge bumenyesha ikizana ikiri ntuzakiryeho kuko umunsi wakiriyeho no gupfa uzapfa uzi Satani, ashuka adamu ashuka eva mu gice cya gatatu mu gice cya gatatu yaravuze ngo inzoka yarushaga uburiganya nyamaswa zo mu ishyamba zose witeka imana yaremye ibaze uwo mugore iti ni ukuri koko imana yaravuze iti ntimuzarye ku giti cyose cyo muri iyi ngwabyo yego uwo mugore arayisubiza ati imbuto z'ibiti byo muri iyi ngobyi twemererwa kuzirya keretse imbuto z'igiti kiri hagati y'ingobyi nizo imana yatubwiye iti ntimuzazirye ntimuzazikoreho mutazapfa iyo we ukibwira umugore iti gupfa ntimuzapfa hari abantu bafitiye imitekerereze y'iyi nzoka ya satani aba sinzi impamvu bakomeje kwandika inzoka ariko deja ni satani wari wambaye yari yambaye ishusho y'inzoka iyi shusho y'inzoka noneho arangije ku murongo wa kane aravuga ngo iyo nzoka ibwira umugore iti gupfa ni muzapfa ntabwo muzapfa reka twiyitse dusubire ku murongo wa cumi na karindwi cumi na karindwi igice cya kabiri eeeeh cumi na karindwi ahavuze ngo mbabarira mpisomeri mbabarira amasome gupfa ntimuzapfa siko uyu murongo wa kane utubwiye umurongo wa cumi na karindwi mu gice cya kabiri cyabiri haravuze ngo ariko igiti cy'ubwenge bumenyeshe kizana n'ikibi ntuzakiryeho kuko umunsi wakiriyeho no gupfa uzapfa ni amagambo abiri aje atandukanye umunsi mwari w'icyo giti imidiatore uwo mwanya diregite muzahita mupfa mupfa inzoka igarutse mu gice cya gatatu ishusho ya Satani reka dukoresheje satani mu mwanya w'inzoka araje abwira eva aramubwiye ngo gupfaho ntimuzapfa ntago muzapfa umunsi mwakiriye ntago mpuzapfa reka twitse gato tuganire n'abantu adamu yarapfuye cyangwa yakomeje kubaho uburyo wemera iki cyanditswe nibwo buryo wemera mw'imana imana iravuze ngo umunsi mwakire no gupfa muzapfa satana aravuga ngo ntabwo muzapfa bamaze kurya iki giti barapfuye cyangwa bakomeje kubaho barapfuye ku ruhande rwa mu buryo bw'ubumana imibereho ya na yego yarapfuye kuko icyubahiro n'ubwiza bw'ubumana bari bambaye ntibari bakibufite bisanze bambaye ubusa bituma bahunga imana umuntu wese ujya kure y'imana umuntu wese utizera imana umuntu wese utizera kirisito mu bumana yego ni umupfu sipiriti beromu mu buzima bw'ubumana uyu muntu guhunga imana ni uru rupfu ruvugwa muri iki gitabo kuko ubumwe bari bafitanye nayo bwapfuye n'imana konekisiyo ye n'imana ntiriho umubano we n'imana ntuhari noneho mu nyumvi satani waje ababwira ngo muzakomeza kubaho kandi aya magambo yombi ni ukuri satani mu ruhande rwe avuza ibinyoma bye mu buryo bwakwemeramo yego imana mu ruhande rwayo ivuza ukuri kwayo mu buryo bwemewe kuri satani umuntu wapfuye mu bumana bana ababayeho mu buryo bwa satani yego aba ariho kuko ubundi umuntu uyobye satani aba ayobotse imana umuntu uyobotse imana aba ayobye satani hari akantu rero mise ntekereza aho hantu umunsi mwakiriyeho no gupfa muzapfa yego ibi bintu imana yababwiye byabasohoreyeho kuko barapfuye yego ariko satani arabwaga ngo nimukiryaho mukibyaho ntabwo muzapfa ariko n'ibyo satani nawe yababwiye nabwo nabyo byarabaye byababaye ni amasezerano abiri atanzwe n'abantu babiri batandukanye bayahereza umuntu umwe ntabwo turi bwirengagize rya jambo wavuze ngo abantu bavuze ko ari umuteguro w'imana ni cyo tugendere ngo dusubize ubundi abantu benshi bariho bapfuye mu buzima bw'umwuka yego niko imana yabwiye itorero ntekereza sinibutsa ari irya kangahe yarababwiye ngo mufite izina ry'uko muriho nyamara muri ntundi reka tuhasome tutaza gukoresha amagambo kuruta inyandiko ni igitabo cy'ibyahishuwe ibyahishuwe aha ijambo intumbi muri bibiri riboneka inshuro nyinshi inshuro ijana na cumi n'enye ni igitabo cy'ibyahishuwe igice cya gatatu umurongo wa mbere wandikire malike w'itorero ry'isarudi uti ufite imyuka irindwi y'imana n'inyenyeri indwi aravuga aya magambo ati nzi imirimo yawe nuko nzi imirimo yawe nuko ufite izina ry'uko uriho nyamara ukaba uri intumbi iki ni igitangazo ari umuntu uhagaze afite umwuka ahumeza afite n'izina ry'uko abaho izina rye rirazwi nk'uko satani yabimubwira ariko kuko satani yabivuze ariko noneho imana iravuze ngo nyamara uri intumbi noneho dore ikindi kintu gitangaje bayirojyiko umuntu wapfuye ntakora ariko sipiriti iwe romara akora none imanira amubwiye ngo nze imirimo yawe noneho se umuntu wapfuye akoreke aranuka aci igikuba atera ubwoba aci igikuba umuntu wapfuye ahantu ari nta muntu wifuza kuhaba nzi imirimo yawe imirimo yawe ni iyi umuntu wapfuye hari n'ikindi akora ahagarika imirimo y'abantu ubumuza abapfu bahagaritse abantu mu muhamagaro babujije abantu gukora abapfu abantu hari umupfu ukubuza kugera ku ntego y'umuhamagaro nyine yarapfuye imirimo y'umupfu umuntu ufite umupfu nta nibyo ajya mukiriya araruhuka hari abapfuba tubujije kugira ibyo dukora nzi imirimo yawe n'izina ry'uko uriho nuko ufite izina ry'uko uriho nyamara uri intumbi igitangaje ahanyura baramubona yego ariko imana imwitegereza ibona ko ari intumbi tumurebesheje amaso y'umubiri satana amubonesheje amaso y'intego imufiteho yego hari abantu usatana areba akabona bariho imana yabashaka ntibabone kababura nibwo buryo imana yabuzemo adamu nayiva iravuga ngo k'ubusabane bwabo ntakibubona reka mbasuri ije mu ngobyi ya edeni bose barayihisha umuririmbyi yarabivuze mu kuza kw'imana yaravuze ngo bazahu hu baza zabo bazatinya guhinguka imberee bazahinduka ubwoba gusa n'ukwiyambura iyo myambaro mibi yesarwambikiiyeyu urumva adama akimara gukora yambaye ubusa ariyo shusho y'imirimo mibi yambura ubwiza n'icyubahiro cy'imana akurwaho ikanzu y'umukwe ngaruke rero abantu bavuga ngo imana yari ibizi tuganire poje y'imana iravuze ngo tureme umuntu umuntu ase natwe umuntu aremwe nyuma y'ibiremwa byose ntitukemerane aremwe nyuma y'ibiremwa byose hari abantu bajya batuburanya bakadutuka ndabinginze widutuka muri mu byo twasobanuye wifashishije teworoshe ifashisha ibyanditswe byera aho kugira ngo udutuke utubwire ngo iki cyo mugisobanura muti cyangwa mureke mbasobanurire iki nakunze umugabo yari amamagaye igihe twigishaga ku butatu arambwira ngo nshaka kukwigisha ijambo ry'imana ndamubwira ngo ngize ubwoba kuko niko nteye umuntu umbwira ngo arigisha ijambo ry'imana atigishwa naryo ndamutinya naramubwiye nti ngize ubwoba umwigisha w'ijambo ry'imana ndavuga ndavugane ndaza kugira ihumure niba nawe uri umwigishwa waryo ndaza ngo utege amatwi nk'umve nta kibazo twaraganiriye tuganiriye dusanga imana n'imwe yiyerekanye mu buryo butatu abyumva neza ariko ntigeze adutuka namwe rero turabasabye ntago badutuka kuko batwanze nta n'ubwo turi kurwana nabo bari gukoresha ishyaka n'umwe tungana n'uwo twakoresheje uko twabikoze dusobanura niwo mwete nabo bakoresheje bavuga ibyo bavuze ariko none reka uwo mwete tuwuhurize hamwe tuwukoreshe neza tuganire marise niba hari umuntu uvuga ngo adamu yakomeje kubaho ari muri kote ya satani kuko satani aravuze ngo ntimuzapfu niba hari umuntu uri muri kote yuko aba bantu nibarya igiti bazahita bapfa ari muri kote y'imana kuko imana iravuze ngo gupfa muzapfa yego first of all urihe aho uri harahita hakumvisha igisubizo wiha kuri ibi bintu ari hehe hari umwigisha amabutse kumva hehe ngira ngo twari turi kumwe yaravuze ngo imyaka umaze mu rusengero wahindutseho bingahe niba uwo muntu hari igihe nyine ashobora kuba agaragara nk'umuntu muzima si byo ariko cya giti yarakiriyeho ariko tukamubona ameze nk'uko satana amushaka satana waramuhereza kubaho ariko ku ruhande rw'imana imana nimubona yego urakoze imana ntimubone ndacyaganira n'uyu muntu ndasubiramo marise ushobora kuba utariwunyumvishe neza imana ku murongo wa cumi na karindwi w'igice cya kabiri iravuze ngo umunsi wariye kuri icyo giti no gupfa uzapfa umuntu wemeranya nanjye ko bakirya icyo giti bapfuye ari ku ruhande rw'imana nanjye ni rwo ruhande ndiho hanyuma ku murongo wa kane w'igice cya gatatu abwiye umugore ngo gupfaho ntimuzapfa umuntu wemeranya na satani ko batazapfa ari ku ruhande rwa satani ntagire ngo muntege amatwi mwitonze mworoshye ubwenge ibintu by'intambara tubikureho ari ku ruhande rwa satani si byose imana iravuze ngo muzahitamo upfa satani aravuga ngo ntimwapfa abemera ko bapfuye bari ku ruhande rw'imana abemera ko batapfuye bari ku ruhande rwa satani noneho tuganire iki uri ku ruhande rwa satani wese azi ko imana ariyo yatumye adamu agwa mu cyaha cumi uri ku ruhande rwa satani wese afite ibisobanuro bigaragaza kw'imana ariyo yabigizemo uruhare we arishakira ingingo zimurengera urakoze yego hari abavuga ngo iki giti ngo ni uko adamu yaryamanye na eva yego nta bundi buryo nta yindi metade nta yindi metode imana yashyizeho umuntu agomba kuvuka n'ubundi buryo bwose bukoreshwa n'icyaha yego bwo kubaho k'umuntu ni muri raporo seksuweli niho uwo muntu agomba kuba urimo uremara ngo ubyare wororoke ukwira isi ntabwo yari kubonana n'umugore we ngo bibe icyaha nibyo abantu bise kurya ku giti turaza kukigarukaho umuntu wese ubitwara gutyo akabifata bitandukanye n'igiti ari gucumura kuko ubwenge bwe ari kubufata akabutekereresha ibiri inyuma y'imvugo y'imana kandi umuntu wese wumva imana iba itandukanye n'ibyo imana ivuza akorewemo n'umwuka mu uyo abatumvira imana bibiri yarawuvuga imyuka ikorera mu batumvira ngo yanze kumvira iki giti rero tugaruke ariho nababwiye ngo nimwumvisha teoroji murapfa muratakara tuganire marisene imana irarya cyangwa ntirya ntabwo nakwemera kwirya urakoze yesu yarariye cyangwa ntiyariye imana cyangwa se iyo marise w'ihingora w'indushyi yari yambaye umwuka ijana ku ijana yambaye n'umubiri ijana ku ijana yararyaga ntiyaryaga yarabyaga urakoze utekereza se ko imana iyo yasuraga adamu yazaga yambaye ubumana cyangwa yambaraga ubumuntu adamu ari bubone akagendana nayo byatekerezaga ko imana yazaga yambaye ubumana ehe ejo kumureba muri edeni akagenda atese tuganire twese uko muri kubyumva uko marisere bivuga niko mubyumva hari abantu imana yasuye yasuye adamu mu mafuya n'imusera mugendererane ko bibiri bivuga yasuraga na enoke imana iyo iza mu bumana bwayo igiye kureba umuntu yambara rwa ruhande ijambo ry'imana rivuga ngo ku munyantege nkeya nziyerekana nk'inyantege nkeya ni ukugira ngo n'umunyantege umunyantege nkeya aringanire n'imana mu ntege nkeya ze ayumve ku kigo rye ntihererekana nk'igoramye ku munyembaraga ntihererekana nk'umunyembaraga umuntu wese imana igiye kwiyereka ari umuntu imwiyereka mu buryo ikanamuganiriza mu buryo umuntu yumvamo akamenya ko ari imana ariko yumviye mu buryo bwe bw’ubumuntu muntu none uretse gato iyo imana ijya kwa damu ije nk'uwite umuremyi w'isi nijoro ntaho yari gukwira muredeni ndetse nari nshatse kukubaza aho ntaho yari gukwira yari yambaye iti ntaho yari gukwira imana ubwayo erega niba wumva bavuga ngo imana irera kwera nabyo byo ni umwambaro ntabwo kwera kwera ntabwo ari wayiti ni horinesi icyo nacyo mukimenya ko kwera ari umwambaro sibyo nuhese adamu yambaye ubusa yambuye iki yari yambaye ubwere yambuye kwera yambara ubusa kwera nabyo ni umwambaro witeka yambara n'abakiranutsi bambara aha muri icyo gihugu baza bambaye imyenda yera ntabwo ari imyenda y'umweru imyenda yera ubwo ni ubwera muri make ni ukwera nyine sibyo waruje ngo yari yambaye ikikwera muramvuze muti imana yasuye Adamu na eva itaje mu bumana bwayo bwose ijana ku ijana kuko iyo iza mu bumana bumanabwe ijana ku ijana ntabwo ari kubona ikwirwa oya uri kubombeye nshyira ngo iyi imana igiye kwiyereka umuntu ikwiyereka mu ngano ya ayikiyu yawe ndavuga kwa adamu na yundi mu mitekerereze yawe ntega nawe vuga nawe wivuge tubikure kure tubizane hano imana ntishobora kukwiyereka uburyo buruta imitekerereze yawe kuko ntiwabyemera ikintu kiruta imitekerereze y'umuntu kibaho ariko ku bw'ubwenge bwawe ntikibaho iyo filosofe ko abantu bayumva iyo ikintu kiruta ubwenge bwawe kiba kitabaho ariko kandi gihari nigeze mpura n'umugabo umwe ni umuganga wo muri kowete twahuriye huriyeri wa fayisali aranganiriza hari inegereje umuganga icyo gihe nari ifite gahunda yo kujya kwivuza ahantu ntago nari mfite amikoro ntanagaragaraga nk'utayafite nta n'umuganga arambwira ati amafaranga muzayabona ko ari menshi ndamwana ndamwaniyesa azayamba'' wa mugabo arahindukira arambwira ngo ''yese agira amafaranga'' ndamwaniyego arambwira ngo ''agira ama yuwene se cyangwa araya arayadevoropa'' nyine avuga ''menshi ndasubiyemo'' ndamwaniye yose arayagira ntuje kuko niko mbyizera bamugabagira umujinya arambwira ngo ubundi se yasabaho ndamwani yego arambwira ngo aba aheze muri nge arambwira ngo muri wowe ni heze ndamwani wahamenya ukahagera utekereje nk'uko ntekereza arambwira ngo ibyo ntibishoboka ndamwani kose ni ndamwani se warunze arambwira ngo uhoye utarambona se wari uzi ko mbaho arambwira ngo sinigeze nanone gutekereza ndambwira ngo se kuko utantekereje bisobanuye ko ntari mpari arambwira ngo ho rero ibyo udatekereza ibyo utarabona n'ibyo utazi ntibivuze ngo ntibibaho kuko utabizi abari baraho narindi barambonaga baranzi kandi nanjye ndahari ndamwana nawe biroroshye ko ugeze aho imana iri wayimenya kirisita ahuye nawe wamumenya ndamwana yahuye nanjye ndamwizera yahura nawe ugenda yahura nawe mu nzozi yahura nawe yahura nawe mu kintu runaka ukamubona umuntu yanyumvisha atuje abitekerezaho umwanya ntabwo ati kandi koko niba ntaragutekereje ntibivuze ko utabagaho ntabwo tukuba ntekereza imana gutyo ntibivuze ko idahari naramubwiye nabo twahuraga barabizi ko mpari natwe kuko duhura na kirisito turabizi ko ahari rero ikintu kiruta imitekerereze yawe ntikibaho burya inyuma y'ibyo utabonye marise n'inyuma y'ibyo utatekereje ntahahari niyo mpamvu uyu mwanya utabaza umuntu ngo mu mwijuruniye ntabwo yabona icyo gusubiza ntiyahabona arahashakisha akahabura ariko se ntihabaho arahashyaka none aho imana iri niho ibwami aho umwami atuye niho ibwami aho nimba ivuga ndabakompfusinga kubera iki iri muri twe igendera muri twe ni ibintu bikeya cyane izahindura ubu bwenge bugahindukira gusa tukisanga bibiri iravuga ngo ni nko kugira gute ni nko guhumbya murakoze inshuro mpumbije se muri hano hari uwazitayeho ariko zibaye nyinshi cyane noneho tuganire ikintu cyose kiruta imitekerereze yawe imana ntikikubwira n'iyo ikubwiye ibintu biruta uko wizera ikubwira ibingana n'ibyuzi irakubwira ngo nzakugirira neza ngo ibintu runaka kuko ko ibyo bintu bibaho ubwenge bukabyakira iyo uvuze ngo nzaguhe imodoka ntigendera ngo uzi kuyitwara cyangwa ntubizi iyo uvuze ngo inzu ikubwira ibintu nyine uzi si ibyo ni ukuvuga ngo n'iyo ugiye kukwiyereka kugira ngo uyibone udakuka umutima iriyoroshya unyumvishe neza rero iriyoroshya ikiyereka umuntu mu buryo bw'abantu ku buryo nyine bikwirwa mu mitekerereze ya kimuntu ku buryo nugenda ntabwo umuntu imana yiyeretse ntagenda nk'imana imana iri kukwiyereka igenda nk'umuntu kuko yo yabishobora ariko umuntu we ntiyashobora kugenda nk'imana nk'imana iyo dusomye bibiriya rero itubwira imana yagendanye na enoki imyaka magana atatu imyaka magana atatu none se niba imana iri kugendana na enoke iki kintu unyumve abantu bagendana batera intambwe zimwe zingana kuko iyo umurushije intambwe uramusiga niba baragendanye niba baricaranye imana yicaye iruhande rwa enoke none se yagendereye enoke enoke atera intambwe enoke yagiraga umugore n'abana igice cya gatanu itangiriro kirabyerekana kuko tubona nyine abajya bakomoka kwa enoke urakoze ubwo ni ukuvuga ko ima abana ba enoke bazi imana n'umugore wa enoke azi imana narabibabwiye ubwashize ndi kubabwira ibintu byagiye biva mu gitabo cya enoke enoke yagendanye n'imana bamara ariko bamusuye inshuro eshatu ntabwo ari inshuro eshatu basuye enoke bamusuye ibyiciro bitata amadiparitoma y'abamarayika batandukanye kugeza ubwo nabaza zeri bamwe bagomeye imana bagasambanya umuntu mwitangiriye igice cya gatanda basabye Enoke ko azabunga n'imana kuko umuntu wese iyo yakiraniwe abakeneye uruhushya rw'umukiranutsi niyo mpamvu imana yavuze ngo icyo muzaboha mu isi kizaba kiboshywe no mu ijoro kizaba kiboshywe enoke niwe wari usigaye uvugana n'imana baba marike ntibari kwegera imana baramubwiye ngo twunge n'uwiteka narabibabwiye abantu mujyaho murapinga murahindura enoke yitwa metatron uyu munsi ni marike ukomeye w'imana tuganire niba baragendanye n'imana marise imana yamusanze mu murima yamusanze mu rugo aho yabaga ari niho imana yazaga niba imana ishobora byose yahagarara i kigali n'icyangugu ntabwo imana nisura ayo nokia iri butere intambwe ivugutare ikagera Uganda irashingura intambwe ituma ayo nokia ayibona yose ihagazaho baya ndi kwa enoki abagendanye n'imyaka imana ni imyaka magana atatu ari hari wasomye haravuga ngo nyuma y'imyaka magana atatu imana iramwimura iramujyana kamwe nk'iyo reba ikomeza wifashirizwa tuganire ubwo buryo imana yiyoretsemo enoki ubwo buryo imana yasuraga Adamu nibwo buryo Kristo yasuye isi ni buryo kirisito yiyeretsa abamwizera noneho ntago yaje ari umuntu umwe ahubwo yaje aziye bose none se yego kirisito yari yambaye ubumana ijana ku ijana n'umubiri ijana ku ijana ari nawe umubiri yarishaga noneho ikintu gitangaje ntiyaramaze kuzuka yego none se kuvuze ngo niwo mubiri yarishaga ajya kujya mu ijoro yarawusize kandi yarabwe ngo nahawe ubwiza eeeh bwiza n'ubundi kandi nabwo nyine tuganira niko muhita muvuga biyorojikoma eno ku mubiri yarishaga wagiye mu ijoro yarawusize barajyanye none se yesu umubiri yarishije nawe yarawujyanye uwo yarawusize nawe yarawujyanye mbese niba uwo mubiri wakwinjira mu ijoro wariye ngewe mu nyumve iyimana yamanukaga mu ngobyi ya edeni yaganiraga na Adamu adama afite itunda rye imana igira igiti cyayo satani ashuka eva dukomeze ndahita nanasorezaho umurongo wa kane twari twawusomye ku murongo wa gatanu kuko imana izi yuko ku munsi mwaziriyeho amaso yanyu azahoza mugahinduka nk'imana mukamenya icyiza n'ikibi iki giti kirimo ubutware butuma adamu na eva niba kirya bamera nk'iki nk'imana urakoze none se ubwo niba bari bukirye bakamera nk'imana iki giti ni cyane bihita byumvikana ko umuntu yatengushye imana nkoye yakoze ku mbehe ya bose yariye ku biryo by'imana yariye ku kumbehe ya bose ama kimaze kuyirya yambara ubusa dore igitangaje satani niyo yemerewe kurya kwa kino giti noneho na damu ntiyari yemerewe gusubira bwa kabiri iyo arya ku giti bwa kabiri bibiriya imana yaravuze ngo yari kuramira mu cyaha iteka ryose ntapfe noneho icyo satani yari agendere kurisha adamu kuri iki giti mwavuze ngo imana yari ibiteguye habwa imana yaba yera ngo ireme satani wanduye ngo ibe satani yanduye ngo ifate imitekerereze ya satani iyivange n'iya damu uri mu ishusho y'imana iyo poroduwi yahora iteze intambara y'imana na satani nk'uko n'uyu munsi biriho imana yaba yiyangaje mu ntambara ihoraho iyo yaba ari imikino nk'iya politike kandi isi ku imaniri ndaje nkwereka aho umuntu yateguhiye imana mu butware bwa satani iyo mari se mubyange mubyemere n'abandi badukurikiye iki giti ni icy'ubumana nicyo christ yisumuza biba kuko akibabwiye nababwiye ngo ibintu byose biza mu mukigereranyo kingana n'ubwenge iyi imana yajyaga kuvuga ikintu yavugaga ikintu cyumvikane agiye kuvuga ijambo ry'imana ngo nimugureho ifeza agiye kuvuga umwuka wera ngo ni amata siko bibiri ivuga igiye kuvuga uyoboye itorero ngo nimara ikawitorera nimara ikaba wari uyoboye ni ikigereranyo cy’ibisa n'ibyo mwakumva ariko biruta ibyo mwumvisha bityo gitumye imana ibikompa gutyo tuganira satani icyo cyo yaragendereye aricyo cyatumye kuko imana imaze kurema mu muntu satani yari icyegera cy'imana ashinzwe kuramya no guhimbaza ariwe uhindukirira imana abandi bari hasi satana kubarara nyuma akavuga ngo icyubahiro ni ikiyicaye kuri ya ntebe amaze kuramya no guhimbaza mu muhogo we havagamo amajwi cumi n'abiri amababa ya satani yari arimo ibicurangisho byuzuye yarangiza kubararira imana akavuga ngo icyubahiro ni ikiyicaye kuri ya ntebe imana iremye umuntu satani wizi nk'umutware ntiyahabwa gutwara isi no kuyiyobora ahubwo isi iyoborwa n'umuntu wahawe ubutwari ariho nababwiye iyo umuntu atakaje ubutware ubutware bw'imana iyo butakikugiraho uruhare n'ubutware bwo muri wowe ntibukora kuko bigomba kuba bigomba bifatanye urakoze yego niyo mpamvu n'abantu baraguza hari ibyo mutanga kugira ngo mube konekite n'ubutware muri kurahirana na muguyewe mutanga amaraso mutanga amaturo mutanga ibitambo amaraso mvuze hari ababaca indasago hari abavuka mwatanzwe hari n'abantu batambirwaga mu mbabare se ugushyiriso ni imihango ya mbere batangaga abantu bakuru barabizi singiye kubitinda ibyo simba ivuga kubera ikize ni ukugira ngo ubwo butware bugire gute bubagireho uruhare kandi ntacyo bakora batabajije abakuru none twebwe abana b'umwuka turakora tutabajije imana ngo mufite ubutware Satani rero icyo yakoze ni iki yahise agumana icyubahiro cy'imana yanga kongera kubararira imana bibiri iravuga ngo yishyira hejuru yishyizwe izi hejuru imana iravuga ngo ubutwari bwanjye sibwo ugomba gucogorera imbere atabwa mu isi kuri bwa butware bw'umuntu hamwe yatawe aho umuntu ari bwa butware bw'ubumana mu muntu niho satani yaje kuboherwa abamarayika babibonye baravuga ngo wasi we gushyigishyana n'abagutuye kuko umubi akumanukiye satani imidiyatiri yahise anyura mu nzoka aravuga ngo singe ari imbere ya ni iki gitumye we sataza mu ishusho ye akaza mu ishusho y'inzoka ni ubwenge bwakira noneho byanyabyo mise ko hari abantu batakaje ubutware nk'ubwo Adamu yari afite ubu nyine hari umuntu uhagarara akavuga ngo mpagaze mu butware ndakora ibingibi ubutware bwaratakaye butagenda mburetse aba umuntu wiyumva yarabutaye muri kirisita buracyahari niyongere yumvire eshebuje nayoboka ari imiko ayobore puwentire ubutwari bwagaruka satani yaje mu ishusho itari bukange eva itari butume mu ngo byerede birimo bihungabana ngo iki kiremwa ntitukizi aza mu nzoka kuko zisanzwe zihagende abwira eva ngo soroma ririya tunda kubera iki nimura iryaho mukamera nk'imana kandi mugomye imana ziraba zibaye ebyiri zihangana nicyo satani yashakaga noneho eva mitunda ahaye adamu bahita bambara ubusa ibimana ntiyabiremye ibimana ntiyabigenye ibimana ntiyabiteguye iremye umuntu satani yari ataraba mubi ntabwo imana yibwiraga poroduwi ya satani n'iy'umuntu nibihura bizabyara iki mu gice cya gatandatu muhasome hitangiriro yaravuze ngo byatumye imana yicuza icyatumye icyatumyire mu muntu ntabwo biri mu mugambi wayo bibaye itashakaga biramutengushye ibi muvuga rero ngo ni imana yabigambiriye ni umwuka wo kutamenya reka tubyoroshye gutyo ubihagazeho ni umwuka wa satani umunangira umutima uzi icyo satani yakoze yasohoye umuntu muri edeni nk'uko umuntu yatumye satani asohoka mu ijoro imana irangije satani kuko yamanuwe atishwe imana yanga gusohora umuntu imwishe imutangira igitambo iki gitambo tuzakigarukaho mu kiganiro gikurikira tugikompare na kayini na aberi imutangira igitambo gisobanuye ngo genda wambaye umwambaro w'imbabazi cyaba akoze cyakwambuye ubwere izwa n'amaraso kuko wari gupfa noneho aya maraso nakumenekere kumenekere were adamuye asohotse yejejwe bw’imbabazi z'imana niba asohotse yejejwe kubw'imbabazi z'imana imana ikamutangira igitambo binjije imana mu murimo imana itateguye bahise bare mu rupfu kuko icyaha kibayeho icyaha kibayeho kiremye urupfu uru rupfu rwita rure mu rwango rewa nyemera tukaza gusorezaho niba nta kindi mbaza ibyo umuntu yakubaza ni byinshi ariko ntacyo n'ubundi ibiganiro byo kujijwe by'umukanguzi ni akagaruka reka dushimire benda tuba turi kumwe mu biganiro kandi rwose niba unyuzwe n'ibiganiro komenti tujya tubona umwanya wo kuzisoma andika muri komenti kandi rwose ngira ngo mugenda mubona ko bagiye babasubiza reka dushimire nawe aniseti wagize uruhare muri iki kiganiro cyo kudusobanurira kandi rwose turumva dufashijwe tudafashwa muri iki n'ubundi tuzafashwa mu mu gikurikira gikurikire reka ntabwo ubu butumwa atagira umuntu unyumva nabi ntabwo twabigiye umuze ngo nze kubabaza mbere y'uko abatambye baza amuze ko hariho ibitambo ni mu kindi kiganiro eee ok ubwo abatambyi bari bande kandi ibitambo bihari nabyo tuzabimenya izo nyama zaribwaga bande kandi zokejwe hanyuma imana yaravuze ngo iravuga ngo ni nzaba bagira ibigize bite ubwo tuzarya tugezeyo eee tugomba kujya biroroshye ko nayije yarya rero eee twasangira ni mu bindi biganiro muntu niyugurura nzabiwe eee mpagaze ku eee sharomu sharomu amenyo